Aba bose bamurikiwe itangazamakuru polisi ivuga ko yabafatiye mu rugo kwa Tuyishime Joshua uzwi nka Jay Polly ku izina ry'ubuhanzi mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo barenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Umuvugizi wa polisi avuga ko hanafatiwe itabi ry'urumogi ndetse n'inyandiko mpimbano. Buriya ushobora kuranga ku mabwiriza yo kwirinda kintu cyose cyane kimwe, ariko twagiye tuvuga kenshi ko hari ubwo bigaragara ko hari n'ibindi byaha ushobora kwisangamo abira bisubizo bimbara. Byumvikana rero yuko aba bantu uretse kurenga ku mabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, urumva hari n'ibindi byaha bashobora kuba bari gukurikiranwa. Hari ubira bisubizo bimbano bitemewe, kandi urumva ko umuntu ashobora kuba anabicuruza. Ibyo birakurikirana n'inzego zibishinzwe kuri iperereza ry'imbitsi, ariko nawe arabyemerera yuko nyine hari ibisubizo bimbano. Icya kabiri, n'ibiyobyabwenge byasanzwe hari aho bari bari, ibyo nabyo bigira uburyo bikurikirana. Abantu rero rwose bareke kwikururira ibibazo. Muri abantu harimo umuntu waturutse Huye, umurenge wa Mbazi. Murabizi ko umurenge wa Mbazi ngira ngo ufite uri mu kato, ngira ngo uko mbyibuka nicyo kikwereka rero nyine ikibazo kiba gihari. Hari umuntu uturutse mu majyepfo Huye, mu murenge wa Mbazi. Hari igisubizo mpimbano, hari ibiyobyabwenge, urumva ko ni uruhurirane. Uri kurenga kuri ayo mabwiriza, icyo dusaba Abanyarwanda rero ni ibintu babicikaho rwose. Buri gihe ejo bundi twaberekaga abantu bari muri mu ntuza gukora ibirori bitemewe mu ngo bizihiza amasabukuru. Ubushize twaberetse abandi, uyu munsi tuberetse aho ngaho bari bahuye baturutse hirya no hino. Ariko noneho urumva n'ibindi byaha biba bishobora kuba bishamikiyeho basanga. Urumva rero mu by'ukuri Abanyarwanda bakwiye kubyumva, bakabyirinda, bakabyamagana. Ariko noneho turasaba buri muntu wese ahabona bino bintu bitemewe kuduha amakuru. Ibi bivugwa Tuyishime Joshua uzwi nka Jay Polly arabihakana, agashimangira ko yari yatumiye rumwe mu Banyamerika bari bafitanye gahunda y'akazi, ngo abandi bakaza bahamagarana ngo kubera yuko we yashidutse bamubyutsa yari aryamye, dore ko yari avuye mu kazi ko kurikodinga indirimbo muri studio ananiwe. Twari mu rugo iwanjye kwa gatanu. Uwo bita Dogiteri Rodrigue niwe wampamagaye ambwira ko hari abatipe bavuye muri Amerika bafite deal, bafite bamwe umwe niwo muri Tanzania afite imirima minini bahinga imiceri, bashaka kwexpandinga ibintu byabo bakagera no mu Rwanda. Bwari mu rwego rwo kuduhuza kugira ngo tubiganireho, dukore contract, hanyuma dutangire gukorana mu buryo bwo kwamamaza. Nuko rero aho ngaho Abanyamerika babiri n'Umutanzaniya umwe baje kumpamagara turahura baza mu rugo, ubwo nari ndi kumwe n'abantu babiri n'umwana wanjye ndetse n'undi muntu umwe. Araza turavugana nk'iminota 40, ndasimbuka njya kuri studio gatoya ndababwira ndagaruka, ariko nibamo mfite kugenda amasaha arimo arakura kuri studio ndagaruka ndahabasanga nsanga barimo baranywa, ariko bagiye gutaha njye mpita njya kuryama ngo nari naniwe. Kubyuka rero nsanga polisi iri hano, hari n'abantu benshi ntazi uko bahageze ari ndyama. Ndabyuka batuzana aha ngaha kuko twari benshi, numva ko benshi kuba angahe uko babona gutse abo bose 12. Hanyuma mu byo polisi yatubwiye mbere ni uko babasanganye n'ibiyobyabwenge birimo n'urumogi. Jay Polly nawe warabibonye ibyo? Ntabwo nizi kabisa, kuko icyo nzi uko twanyije amabwiriza kuko haje abantu benshi kandi n'iwanjye, ariko ibyo bindi byo ntabwo nzi kabisa. Muri abo bafashwe harimo umukobwa witwa Mutabonwa Shemsa uzwi nka Naira waturutse mu murenge wa Mbazi mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda, aho uyu murenge uri muri gahunda ya guma mu rugo mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ku ruhande rwe avuga ko yaje mbere y'uko uyu murenge we wabushyirwa muri gahunda ya lockdown, akanasobanura ko aribwo bwa mbere yari abonye Jay Polly mu maso ye, ngo dore ko yari ahamagawe n'umushuti we agira ati: Mutabonwa Shemsa, naje Kigali hashize ibyumweru bitatu, wenda n'iminsi. Hari umushuti wanjye witwa Cynthia yari yampamagaye ngo nze dusangire ku bashuti biwe, nagiye nazi ko
barabantu bose nta numwe nzima nzura mushito wange twa Setana wundi muntu nzi yambwiye ngo nze dusangire usobanuye ko nazongera kugenda nyina ahantu umuntu amamagaye na munsi naje rero kudabitabaho hanyuma mu bintu bavuga basanze aho babasanze harimo n'ibiyobyabwenge nawe wari uhari urabibonye ibyo by'ibyobyabwenge nayo iki ngiye by'ibiyobyabwenge nari nicaye muri salo urumva ahantu ugeze bwa mbere ntabwo wajya kwisanzura ngo ugende kwinjira winjira njye nari nicaye mu ntebe ntabwo ibyangombwa by'ibiyobyabwenge ahubwo numvise polisi zije ntungurwe no kubona babizanye ngena nubwo nigeze nanabibona ngiye kuri uwo gusangira ahubwo ngiye bakiza nari mazemo Heineken imwe nibwo nari nkihagera byari nko mu saa kumi n'imwe ni kuwa kanga? Kwa gatanu. Biravuga ko mwafatiwe kwa Jay Polly. Jay Polly muraziranye? Jay Polly ntabwo muzi nibwo bwa mbere nari mubonye. Ninde wagutumiye kwa Jay Polly wagezeho? Ni umushuti wanjye witwa Seta yarampamagaye arambwira ati Nayira uri hehe? Ndamubwira ati njyewe ndi kwa mukuru wanjye ko naje gusura mukuru wanjye Masaka. Ati se waje tugasangira ahantu nje. Ndamubwira ati ngo ngwino hari amayoga. Ndamubwira ati njyewe reka mpa impaka uruhushya mbone kuza. Ndamubwira ati ngwino. Uyu ni umuganga ukorera ku bitaro bya Kibagabaga ushinjwa kugira uruhare mu gutanga seritifika z'uko abantu bapimwe icyorezo cya COVID-19 kandi ngo zikaba ari impimbano ku ruhande rwe aragira ati nitwa Rodrigue Manuel ukorera ku bitaro bya Kibagabaga nasobanuriye ibyo nshinjwa hari n'intuze na seritifika neretswe iyo yitwa Amina mu by'ukuri imyirondoro yari yazanywe n'uwitwa Habumugisha Inosa ndi umuntu wagize uruhare cyane mu kurwanya korona muri kino gihugu ni nanjye wakiriye umurwayi wa mbere wa korona nanakora cyane nkorera command post nari team leader wa field teams covid ni ibintu nsobanukiwe cyane kandi nagizemo uruhare mu kurwanya nk'uko mbibabwiye nk'umuntu watangiye surveillance mbere yayo nkakira n'umurwayi wayo wa mbere ingaruka zayo ndazizi ku buryo kwica amabwiriza yayo nkana atari ikintu nakwishimira gusa habaho guteshuka nk'ubwo iyo myirondoro nari nyizaniwe n'umubyara wanjye witwa Habumugisha Inosa ari nko gufasha umuvandimwe ndifuza gusaba abanyarwanda bose imbabazi n'igihugu kubera iryo kosa ryaba ryarabayeho kuri uwo muntu ni umuntu umwe wenyine ufite icyo cyangombwa imyirondoro wahaye icyangombwa yari yigeze ipimwaho yari yambwiye ko yakoresheje test rapid ariko ntabwo ari ibyo bari bamupima hanyuma uravuga umuntu umwe mu gihe hano dufite itsinda ry'abantu benshi ni umwe ni benshi ni bangahe aba bantu bari hano ntabwo bari hano kubera yuko bafite ibisubizo bya covid bari hano kubera ko bafashwe barenze ku mabwiriza ya covid aho bari mu rugo kwa Jay Polly. Umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera yaboneyeho kongera gutanga ubutumwa bw'uko abantu batagomba kwirara ngo bishore mu kurenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 ngo kubera yuko uzahirahira azahanwa hubahirijwe amategeko. Icya mbere biratanga ubutumwa ku Banyarwanda reka ariho duhera. Abanyarwanda hari inzira zashyizweho hari uburyo bwashyizweho bwo kwipimisha COVID. Ibigo bipima COVID-19 cyangwa se n'ibitaro birazwi. Byaratangajwe na Minisiteri y'Ubuzima nibe ariho bagana ibyo bigo bagane n'amavuriro apima. Icya kabiri ni uko abakozi babikoramo badakwiye gukoresha bazi ibyemewe kugira ngo bahimbe ibitemewe. Ingaruka ni izi ngizi gukoresha inyandiko mpimbano nk'uyu nguyu yafashe. Icya gatatu ni abantu rero nyine muri rusange ubutumwa bw'abanyarwanda muri rusange nibirinde COVID badashakishije ibintu ibyo ari byo byose bishobora kuba wabona ibisubizo mpimbano kubera ko ibibonye igisubizo mpimbano ntabwo bikubuza kwindwara ntibyakubuza ko iguhitana. Ibyo rero byaba ari ukwibeshya byaba ari ababitanga n'ababihabwa bazi ko ari ibihimbano ntabwo byemewe rwose kandi numva ari amakosa akomeye. Aba bose uko ari 12 ngo batawe muri yombi ku wa gatanu w'icyumweru dusoje bakaba bamurikiwe itangazamakuru kuri iki cyumweru tariki 25 z'ukwa kane 2021 aho urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwatangiye ibikorwa by'iperereza kugira ngo abazahamwa n'ibi byaha bazashyikirizwe ubutabera. BTM TV mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.